twagarutse none icyo tugiye kwiga ni tricks zo muri Excel ukuntu wakoraga form ku buryo bworoshye. For example, ukeneye gukora form haraba hariho amazina, hakaba hariho tuvuge akarere hakaza umurenge ni form ishakira. Mbere na mbere urabanza uselekisiyone gutya, uhita uza hano kuri file, tujya kuri options, tujya kuri quick access, hano urebe all commands, ushake command yitwa form, cyangwa ugire kuri F, all commands, yes, all commands, ushake iyitwa form, ABCDEF. Check form. Where is it? Form. Yes, it is this one. So it is okay. Right now, it is a query. Here I have name and it has an anger. It is okay. No, I just urazu to click around a corrective. Iba rakubaza ugire okay ubwo form yarangi. Nurangiza wayandikiye amazina ni Mugabo. Mugabo Mugabo Hugo. Mugabo Hago ati mu karere tuvuge ni Rwamagana. Kaza umurenge ni n'urugero mwurire iyo fomu yarangiye ugese tugera next ubwo byagezeyo undi Byusa Gilles akarere ni Kayonza, umurenge ni Kabare. Hano naho isigerayo next no kuza. Let's go to tulebe wenda Rubera Gogo akarere ni karere tuge Musanze, umurenge ni Nyamirama n'urugero ra submitting ari kugeza hano usanze mu karere ka Musanze nta murenge bita Nyamirama, kandi turi kwivugira urebye n'izo mu ntara y'Iburasirazuba. So uraje usanze Musanze wanditse kandi nta Nyamirama ibaye, uraza se nuzamura urabona kare hepfo uzamuke ugende ukosora abagenda bakuzanira tuvuge hano ni Musanze, ahubwo uhita usiba bandike wenda Kayonza, asiba wandike Kayonza ugire next yoreka ubwo byarangi. Wenda twongere twandikire kuri ya Jubilee akarere tuvuge ni Bugesera umurenge tuvuge ni Nyamata ugire new. Yes, urabyarangiye abona hano bahita bakwereka dufite iyi ni record ya mbere ya Mugabo muri records enye dufite, noma na gato bahita bakwereka record ya gatatu muri record enye dufite. Ok, ni ibingibi ku buryo uza aka gafomu ushobora kugashyira ahantu wowe ukazajya wandika data zijyanamo. So thank you, akanaka ubwenge, ushobora kugakoresha anyway. So thank you.